Yes, bonjour, bon après-midi, ça dépend d'où vous êtes. J'espère que vous allez bien. Moi, ça va très bien. On a commencé les années. Les cançons à nouveau, c'est arrivé à IM Sport. Ndiandeba, comment ils ont eu, Wakagako, Dukurichira, Nagatano, Kurigatano. Turikuri, ça, de Pelé Stadium, quand je courais, nous mutinons, Wakabiri, Ariko Ichirarane, Agati Chipe, ya police, Ndeseni Chipe. Ya Kiyovu Sport umukino kaburangira ibitego 4 kubusa ubwo ni ibitego 4 ku ruhande rw'ikipe ya Police ndetse n'ubusa ku ruhande rw'ikipe ya Kiyovu Sport ikipe ya Kiyovu Sport ubona ko byanze byagaragaye ko umukino wayinaniye bimwe mu bitego byatsinzwe harimo igitego cya Christian Ishimwe ndetse na rutahizamu wabo Ani Elijah bagiye bagabagana ku buryo batsinda ibitego bimeze neza cyane no mukino rero ukwavuga ko wagenze neza ku ruhande rw'ikipe ya Police kuba sore ba mashami ubona ko bagerageje kwitwara neza ni ikipe ya Police n'ubundi ubona ko ihagaze fresh umuntu atareka kuvuga ko irikomeje kwitwara neza kuko n'umukino ngira ngo heruka mwabibonye ko yabashije gutsinda ubona rero ko ari ikipe ya Police ihagaze fresh sun EM Sport tugiye nabemeye ko highlight muzajya muzibona ndetse n'ibindi bigana bitandukanye aho ngerageje kubereka iva hindukize ahabereke ko mukanyagiye kumukino w'ikipe ya Rayon Sport mu bagore ndetse n'ikipe ya AS Kigali aho bagiye guhatanira igikombe cyo Peace Cup finale ya Peace Cup ikipe ya Rayon Sport ubona kiri muri warm up bagiye kuba bahangana mukanya n'ikipe ya AS Kigali kuri igikombe cya ikipe ya Rayon Sport mwabonye ko mu bagore yagiye yigaragaza na championnat yiryamyeho kuri uno munsi rero bishaka kugenda gute aho bano bakobwa tuza kubereka nabo highlight tubereke na ceremony cyangwa se ibiza kubera muri uno mukino w'ikipe ya Rayon Sport mu bagore ndetse na AS Kigali mwibutse ko EM Sport dushobora kukwamamariza ibikorwa byawe waba uherereye hose tuba turimo gatanu kuri gatanu ushaka kuza rero kwamamariza kugira ngo ibikorwa byanyu bigere kure cyane shimira abantu baba muri diaspora bareba ibiganiro byacu babwire ngo ciao ciao turi kumwe ngoze kugerwa n'ibiganiro bya EM Sports. Yes, reka tuganire namwe mu banyamakuru n'ubundi bari hano ku kibuga kuri stade aho bakurikiranye umukino w'ikipe ya Police ndetse n'ikipe ya Kiyovu Sport uko ari ndi kubabwira turi kumwe n'umunyamakuru from Dembaba njye muzi ku Nyarwanda ariko ubu ngubu yarimuye wasiga afite andi anakorera ariko yakurikiranye uno mukino tugiye kuganira byinshi mubaze mbega byari bimeze gute ariko mbere byose ndabanza ngo ikaze kuri EM Sports. Murakoze cyane. Umeze neza cyane kabisa. Uyu mukino ngena ndita nkubita mbangura ni umukino watangiye uhari wabonye ukuntu byari bimeze ibitego 4 ku ruhande rw'ikipe ya Police ndetse n'ikiyovu ya kinye ubona ko n'ubundi rushwa ku ruhande rwawe wabonye ko match ari imeze gute. Aya ni match nava ko itarigoye ku ruhande rw'ikipe ya Police unagereranyije n'abakinnyi bafite na ekipe ifite abakinnyi ifite ubushobozi bwo kuba yakoresha ekipe imwe igakoresha indi niba ekipe ifite nabyita ifite squad zigera kuri ebyiri ba bakora rotation bitewe na ekipe bakinye bikaba byakunda igaba ni ekipe nka Kiyovu Sport yidafite ni ekipe ya mbere Kiyovu Sport bisa bigaragara ko na ekipe ya mbere ifite kuko twamye tuzi Kiyovu yari ekipe nibura ishobora kuba yagira ibibazo by'abakinnyi ariko ugasanga ntago ari hafi ikibuga cyose ariko ubu ngubu wenda usibye umunyezamu usigaye ari kapiteni Jihadi abandi bakinnyi ni ba DM tuzi wenda baca ahantu hagiye hatandukanye ni wo Mackenzie navuga ko imbaraga ze zisa nkaho zitakiri ku rwego ngo yari usanzwe by'umwihariko ndetse yari afashe n'umwanzuro wo kwitaringa ariko ba muri Kiyovu Sport baza kumusaba ngo akomeze ni ekipe ya Kiyovu Sport yakinnye na idafite ekipe ya mbere n'ikipe imwe niyifite yakinnye na ekipe ifite nibura amakinnyi abiri na 11 bafite n'abakinnyi wenda baba bafite bari kuri calibre nka Kiyovu nk'uko abafana baba bayifuza twavuga nk'abakinnyi wenda batarenze batatu nibo nyine navuga ko ari muri ekipe yose yabifite ni bande tushe nabonye abakinnyi ba nkaba Kevin bahoze hari igihe hari n'ubundi ibintu birabana kwe gutandukanya hari umukinnyi akaba n'umuntu mbe na mbere ko umukinnyi ubanza kuba umuntu ari iyo ushobora gusanga ari elema nyine zitari kuri standard yo kuba n'ubundi zakaba ziri muri Kiyovu Sport ariko kuko nyine n'ayandi mahitamo ufite ukatereka nyine abakinnyi bakabaye ari abantu barakora uyu ni kuno mukino wari umeze ukabona ari hari nk'umuntu nyine nk'abantu babonye batuye batiri banashyiramo ni ukuvuga ngo nyine reka nayo kongera gukora sakirego y'amasimbura babiri nk'aba bakoze kuri Mukura ukongeraho abandi ariko Kiyovu Sport twari tuzi gukina n'ikipe ya Police imeze kuriya ntago abakinnyi ifite rwose nibitana nitana nitaracunga neza natajyana igikorwa
Kiyovu Sport kuguma mu cyiciro cya mbere bizayigora. Nibyo nubundi nari ngiye gukomeza nkubaza ati nubundi ikipe ya Kiyovu Sport twirengagije ibibazo irimo. Donc nibibazo byagiye bigarukaho ko bakemerewe kugura abakinnyi ariko nanone hakaba ari abakinnyi bari baraguzwe. Amakuru hari bari baraguzwe ba Cedric ba Jospin bose bari baraguzwe ariko habamo ikibazo cy'uko badashobora gutse ariko amakuru haravuga ko Kiyovu Sport nubundi nta bintu byo kudohorerwa ahubwo izamara na sezo yose itari kubakinisha ino Kiyovu Sport urayibona he bino byo kuvuga rero ngo bazanye ba Cedric nge nabi baramu ni ikibazo kiba cyarabaye kimure kipe idafitemo abatekinisi cyangwa se kipe itazi situation nk'izi ngizi ibi ni ibintu byabaye kuri mukura aba bakinnyi ba ba Cedric abavuga ba Jospin ngo umugwibereye mu Burundi ni umuntu nyine baguze remazi bashaka cyane kuruta bo Kiyovu Sport yari keneye none banazigura mu gihe kitari cyo igihe navuga ko haba harimo ya minsi hari bari mu minsi igoranye bari kumwe na FIFA ibi ngibi rero akenshi biba bikoze no kuba ku isomo kuri ekipe navuga ko niba ugeze muri kino gihe icyane cyashobokaga hari ushaka erema ziri hasi zitateza ibibazo ekipe ya mukura njyango yafashe yazanye uwo bita itatu imuvanye hano bavuga ko ari umwana wo muri junior bafata umuntu bita Kamanza Ashraf bari bavanye muri UR atanakina bafata Emabre Ntarindwa w'umukaseri wayo nawe bamuzana avuye muri UR adakina ikintu cyonyine n'ubu cyasova ikipe ya Kiyovu Sport nibi ngibyo kuvuga ngo ngwara abakinnyi baguze niba byibura ibyo byararangiye byaranagoye byanabaye ibyabo basugira biragoye ikintu gihari nuko yashaka abantu nibura nk'abakayiranga wenda niyo bamusaba wenda akabatabara kuko umwe mu bantu nzi wenda bazi amatara yo hasi hari abana hanzanga babaje umupira mubonye ko arukano kagiye mu nka nimero 8 uba ufite mara abana batatu ntago ikipe yakabaye ikubitwa uko nguko kuko usanga ushaka ufite abakinnyi ariko n'ubundi bakuze badafite ikintu na kimwe barenzaho ariko hari abana bari batoye mu myaka 20 bari mu majuniyoro ahantu hatandukanye uzugakinisha bitanagombeye kuba bavangura mwandika n'ibi bya Ferwafa niki ni umwana uhabwa lisansi kuva akavuye muri junior nta muntu waguhakanye kuko na lisansi nyemwe abafite nda kuri Kiyovu atari nko mu kwezi kwa mbere ibi birakora cyane ni ibintu binakunda cyane ndetse kuko umwana nta mwana ugira lisansi abana umwana ashobora kuba wa junior niba ari agasoji bakinye ma junior wenda ashobora kuba ari ibyangombwa bafite bya junior ariko none nibakomeza kuri ibyo kuvuga ngo batumye ngo bakarisa ngo nuzangira rizi leta ngo zimuri Rayon Sport ekipe barize ko yagiye mu bihano nibadakora ngo batangirire hafi ibi byo kurekara amaho bakinnyi aba bakinnyi nibo bari kuyica ari gukoresha abakinnyi imyitozo ba Cedric basugira banyandwa Itofir abakinnyi bakinnyi ko batemerewe ku munsi wa nyuma w'imyitozo banze imyitozo abakoresha aba bakinnyi bazakora n'ubundi basanga umukinnyi amutoje imyitozo mu mukino ku mukino w'umunsi kuri ekipe ya Kiyovu ya polisi mugiye guhura imaze amezi abiri bo bazi ko umwe azasimbura cyangwa se unitwa neza azasimbura uyu nguyu ekipe ya Kiyovu Sport ya Kiyovu Sport ikibazo ifite cya mbere hari ibyabaye byo kutarandikisha abakinnyi ibyo nibyo uri umuntu w'umugabo ikipe nkuru imaze imyaka n'imyaniko ufite kuntu akabaye buhanduringa ikindi kibazo bafite abayobozi batari abatekinisi cyangwa se abajyangire umupira wose ubamo ugomba kugira umuntu w'umujyangire wagutabara muri kesi nk'iyi ngiyi n'ama ekipe n'aba Ferrantino Perez ugibona ibintu by'amakata bafite uwo muntu ntabwo wamufite bafite ikibazo cy'umutoza utari kubabanira umutoza ariko na situasiyo uwo akavuga ngo nzayanza ngo ukomeze ngo nyine ngo uko bimeze ariko yakabaye ari umuntu usohoka muri iyo shusho y'abo bakinnyi yari yazanye b'abarundi n'iki we noneho akinjira agashaka swad abizi ngo nyine afite abakinnyi 20 rero izo ekipe nifite abakinnyi 19 niba Kiyovu Sport kuri ngo ifite abakinnyi 19 ibashobora kuza kuri bande tusha ekipe amagaje afite abakinnyi 22 baguze bisanzwe babize ko abakinnyi 22 kuri bande tusha za abakinnyi 22 bagasigara ejo ngo nagasoramo abandi babiri babandi akabasubizamo ni kigaragaza ko umutoza uri tayari kuri ekipe yiyubakiye umutoza rero none biravuga ko umutoza kuri kurande rw'ikipe ya Kiyovu Sport nawe yari yiguriye abakinnyi be ahubwo ikibazo kiravuga ngo yagiye kugura abakinnyi atabizi ko ibyo bibazo birimo yaguze ndese nyine donc hari abakinnyi yashimye yazanye nyine nk'aba aba ba Cedric ya ba Jospin nka Jospin nta usibye no kuba izire zita mbi zirahangaha noneho iyo ba Jospin bari kubamo ugasanga zita zibaye mbi kurusha wenda niyo bafite amanota n'abakinnyi ariko kumva ngo Jospin ntabwo yavuye muri Turukiya akaza muri Vitaro akicara yarakinaga se simuzi nuza Cedric si business ibe nana muri Kigali nusugira n'amazi ameza angahe adakina n'ubundi abo yari yazanye ni abakinnyi bashakaga ikipe cyane kuruta kuba ikipe bakeneye ibyo ngibyo wenda reka mbyemere ko byaba ariko se niba ikibazo kibaye kuri Jospin bipfubusa imyaka amaze mu mupira w'amaguru ni umuntu wo kudamara akavuga ngo isindangiriyeho nta n'igisubizo yashaka kuri ekipe nka Kiyovu Sport nta kintu yayifasha se nta butabazi bwabaho
igisubizo gihari nibicare bemere ibintu byabaye ndetse bashakina karutarika ikipe y'igihugu nkaka ngaka giye ku bemere bakene namagaju amarezita zaho mazazakire bagi ibindi bine bazabyakire bashaka no kuvuga ngo nikomeza gutya ikipe ya Kiyovu Sports izisangari ya hepfo urabona nimba bitangiye gutya amagani kuri jone ya kangahe iri kutsindwa ibitego ubwo ntibizarangira nko kuvuga ngo yurebye yayo ya gatatu urana Kiyovu yatsindiye ikipe Kiyovu buramukura kura niho yazukiye nayo ntiyari iriho bari bafite ikibazo babaye umutoza wivangira niba utsinzwe na mukuru ubigaragara ko ufite abasimbura babiri irema nazo ikipe ya polisi ikaba itsinze ibitego bine ukaba waragonze ikipe ya esi Kigali urumva ni ikigaragaza yuko iyi ekipe muri shampiyona amakipe yose ahari usibye ekipe ya viziyo bahangana utsinze undi akamutsinda ariko ikipe ya Kiyovu Sports ahantu igeze nta muntu ufite ubushobozi bwo kuba yakina ngo ize munsi y'imyanya 13 harimo n'ubwo n'ikibazo cy'imishahara bataranahembwa neza baya ariko abakinnyi bari gukina barahembwa abakinnyi 11 barabaha amafaranga n'amaprime nubwo prime bayibuze nyine badatsinda ariko abakinnyi bakina bo ubuyobozi bubaha amafaranga